Omba we reka nkubwire abafana ngewe rero reka nkubwire abafana bagufiya mugira matiko urumva mugira matiko abafana nundi ngweke nzahora ngwe wowe nzagutsinda igihe cyose sivyo nitwe tuyoboye sabe imbabazi nitwe tuyoboye ubwo ushyizemo ibikomeye nibyahere muri ka Kigali usirimo kubibara arimo kubibara ta haguruka nkwereke nzovu uburetse haguruka gato ya nkwereke ariko uzi ko ukureshya ari nako ni kipe ya wireshya Okay bakunzi nshuti bacu bo kuri The Zone 250 aya ngaha niyo hano hambere muhurira n'ibintu byinshi byiza video nyinshi nyiza tugenzwa bagezaho muraga kanye rero nkuko mubizi hano muri Rwanda dufite amakipe abiri ahora afite ikitwa derby cyangwa se ni imikino ibiri ihura igahagurutsa niyonka n'abari munda bakabyumva n'abataravuka Cesar uyu munsi noneho yaguhurije abastari babiri bakomeye hano mu muziki nako muri industry nyarwanda aha ngaha harimo umukinnyi w'amafilime muzi muri benshi akaba yitwa Nzovu wamubonye neza cyane Nzovu Maitre Nzovu abantu baramuzi aba yipampye neza cyane ngo burya n'umufana wa Rayon Sport ukomeye cyane aba yanabyambariye rwose muri aka kanya rero twa dufite n'undi muntu witwa ngira ngo baramuzi no ni cyamamaro yo ngo yambaye intare aha tutiyanje narana nako kuvigira ngira ngo uramuzi uyu muntu ni umuhanzi ukomeye cyane nyakwigendera nyakwigenda se agiye gupfa nyakwigendera Michael Jackson ni mu Rwanda Hey, nanjye rero nitwa Son of Michael Jackson umwana wa Michael Jackson okay nanjye nkaba nibera hani na Kigali abenshi banzwe ku izina rya Lucky Fire uyu nguye umuvuzi na gakondo urebye gusa nkunda kwikinira amafilimi n'indirimbo nyinshi cyane murabizi hari indirimbo nagiye nsohora zitandukanye hari indirimbo nakoranye na Joe Biden hari indirimbo nakoranye na Donald Trump okay urumva ndu abenshi buri ya muri Amerika eh ubundi muri Amerika ahenshi niho banzi cyane usanga nka aya we tujyana kure uyu munsi dufite ikintu kizima tugiye kuganiraho icyo ndi kiri mu Rwanda waravukiye mu Rwanda n'utaravuka bafite iyo afana akunda umupira cyangwa se imikino n'imyidagaduro abafite ikipe afana kandi nzi neza yuko utari umufana wa APR abari umufana wa Rayon cyangwa se yerigize kubawe cyangwa se abiteganye Muri aka kanya rero icyo nzi cyo namwe uko mungana mu myaka yanyu mu buzima busanzwe mushaka kuba mwarafanya ari amakipe ariko aka kanya twatwa tuzi neza yuko Nzovu Maitre Nzovu we yihebe ikipe ya Rayon Sport kae nawe turakuzi ko uri umufana wa APR FC yego ndumufano wa APR kuvana kera mfite n'indirimbo nakoze ya APR ni nyinshi zigera nko muri 30 za APR nashyize kuri YouTube nkaba ndumufana nyine abenshi murabizi mbese mujya mumbona ho kuma star akanyire twabahuje ari abantu benshi baba barwaye ngongo ngiye ngabafana ba APR ngo cyase nga APR ngo bari abakinyi ibintu badukorera ngo twebwe abafana batwambitse jezi tukajya mu kibuga twabarusha nokuvuga ngo hari gihe ubona umukinyi ukabona ntari tayari mu kibuga akavuga ati reka tubundi twabaturetse tukagenda tukabyikorera urabiza APR niyoboye mu Rwanda ni ifite ibikombe byinshi niyo kipe igezweho niyo kipe isohoka ni nayo kipe ubu ngubu muri iyi minsi nokuvanga andi makipe yose izo za Kiyovu izo za Mukurizo za Rayo iyo zigeze imbere ya APR zirapfukama kuko APR niyo ikaze cyane muri iyi minsi APR urebe no kubakinyi no kubatoza APR niyoboye ibi bikombe birimo gutwarwa mu Rwanda se sa perisi twe turimo kubitwara uyu bona hani ntare nyine ntare ni ntare batenya nyine urumva intare mu ishyamba iyo yivuze udusimba twose turi mu ishyamba tugira gute turirukanka tugahunga ni nayo mpamvu muri championnat y'u Rwanda ikipe yacu ya APR iyo dushakuje rimwe tukivuga utundi dukipe twose harimo Rayo harimo zo za Mukurizo za Kiyovu harimo nyinshi nizo za marine nizo za gasugi yo bumvishije APR baratinya
Rayon se iruka kudutsinda uretse ejo bundi wenda yagize amahirwe tukanganya ugira ngo se Rayon reye ejo bundi niba arimo kwikubita ahubwo se Rayon hako se buri uziko kiyuva ari irimo gutwara buri umwanya wa Rayon buriya bera ko kiyuva dafite umufana wayo hano ako dufite wa Rayon reka twibande kuri APR na Rayon iyo derby nubundi nayo mukino twita derby mu Rwanda reka tudavugisha uruhande rumwe Nzovu nk'umufana ukomeye uratwumva neza ndabumva umufana ukomeye iyo mikoro yirebesha hano turebe ko iri onea yihindukiza ture neza okay ibintu bimeze terebye ufite uburenganzira bwo guhagarara ikipe yawe hano yego okay urakoze akenshi utire mu dukunda kwa subscribe ubundi hashye icyo mbanje kumusaba twebwe nk'aba resport ntabwo turapfukamira APR handitse ngo uzapfukamira nyagasani wenyine nese APR abaye nyagasani kenda ngo dushobora gupfukamira APR sibyo ntago babaye nyagasani sibyo ntago tuzapfukamira APR sibyo kandi impamvu tutazayipfukamira baba we twebwe APR ni bari umuntu bacu twavutse kera igihe twashinzwe reso washinzwe kera cyane muri za 33 ibo ba nabana kuri twebwe nese ubwo uzaba uri umuntu mukuru upfukamira umwana cyangwa umwana azagupfukamira No kuvuga ngo rero uko no bimeze nubundi amakipe yose arabizi kare twe tuyoboye urumva yaba kubafana wende reka kureba umunyamakuru no kuvuga ngo rero yaba abafana benshi na APR uzareba ikibuga twe turakubita stade kuzura abafana benshi na APR none ikindi gikurikiyeho rero mu makipe urumva ikipe ikanganye mu gihugu cy'u Rwanda ni ikipe iyo bavuga APR bahita bumva intare no kuvuga ngo ubundi rero muri siporo iyi y'u Rwanda nitwe tuyoboye no kwisi hose muzaribe mu mahanga iyo ubajije aba ba diaspora ukababaza ati nihe kipe uzi mu Rwanda bavuga APR kubera ka APR turi ku mwanya wa mbere nitwebwe ibikombe buri gakombe kose gacaracara mu Rwanda tugomba kugatwara mugomba kugatwara se iyo mugatwaye mukaba ba mbere sibyo impamvu mugatwara nongeye mbisubiremo sibyo hano mukoresha ikintu cyitwa barubitraje babera ikipe ya APR kuki mugera mu gikombe cy'Afrika maze mbikaba kubita umunani mukemera bitandatu ikipe zo mu barabo zigahondahonda espo ntiyageze muri kimwe cya kane icyo gihe umujyi wa Kigali twese tukazenguruka mwebwe harwo muragira muri kimwe cya kane umva noneho uyu mwaka urabona APR tugiye gusohoka sibyo nitwe turi ku mwanya wa mbere n'igikombe tugiye kugitwara urumva noneho hano nk'ubu wenda nk'abafana twebwe nk'uruhare twihaye nuko gukomeza gukigikira APR noneho tugatwara iki gikombe cy'Afrika iyi Champions League ya Afrika nitwe tugomba kuyitwara rero ni mwagarukiye kimwe cya kane noneho twe tuzagera finale dutware n'igikombe none sabwo uzajya mu gikombe cy'Afrika uzabanza kiyovu se ya mbere ikurusha amanota angahe oya ariya ni make cyane kandi hari imikino myinshi tugomba kuyikuraho gukura ku makipe menshi umwe wa Kiyovu na APR iriya Kiyovu tuzayikuraho amanota turayikuraho amanota duhite twitwara umwanya wa mbere Kiyovu nange yantsinze ndi umureyo yantsinze ndusha ahubwo expecta kuri Kiyovu sibyo Kiyovu yantsinze ndusha none izahonda na APR no kuvuga ngo rero Kiyovu twiteguye kwitsinda ibice ni bitatu kubusa kubera ko Kiyovu turayirusha yaba reba abakinyire ba staff yacu reba abakinyire n'abasimbura uziko mu bakinyi b'abasimbura APR dufite ntawe wagereranya n'aba bakinyi bo muri Kiyovu urabona nk'aba bakinyi bo muri Kiyovu yagiye itoragura mu Bugande APR dufite ikipe ikomeye kandi yubakitse buretse ejo bundi dutsinde Kiyovu tuyitware n'umwanya wawe. Ahubwo reka nkubwire nimo ndatwaye igikombe uyu mwaka ngende ahita mbona ko abanyamahanga aribo bashoboye abanyarwanda badashoboye umva twebwe muri iki gihugu cy'u Rwanda ni twebwe tuza ku mwanya wa mbere ariko ubundi urebye mu kabati ka APR ibikombe birimo nta nubwo reyo yabisimbuka ubundi se ari igikombe uyu muheruka gutora ni twebwe ubu muri iki gihugu cy'u Rwanda ubu nitwe tuyoboye kandi noneho inshingano dufite nuko buri gakombe kose gacaracara mu Rwanda ari aka APR ibikombe ubwo ushyizemo ibikombe n'ibyahire muri ka Kigali usurimo kubibara urimo kubibara ta haguruka nkwereke nzovu uburetse haguruka gatoya nkwereke cyambere reka mbaze nkubwire buretse kumpagurutsa si silver plate kankubwire sibyo
kwatse iyo mugiye mu barabo baba kubita ibitego bitandatu sibi baguruka mubwire ariko uziko ukureshya ari nako ni kipe yawe ireshya eh ni ukuvuga ko ariko kucyabafana nkamwe bagufiya mugira amatiko abafana ba Rayon n'abafana bagufiya cyane mugira amatiko n'ese muri APR mwebwe ntimugira abagufiya oya ntabo tugira twibwe reba umukobwa ubajya bugogo sibyo na wa mugabo wiwe umva we reka nkubwire abafana ngewe rero reka nkubwire abafana bagufiya mugira amatiko mugira wowe nzagutsinda igihe cyose sibyo mwebwe nitwe tuyoboye sabe imbabazi nitwe tuyoboye sabe imbabazi nitwe tuyoboye murayoboye nitwe tuyoboye.